ni babaje cyane kuri nge na kuri equipe muri rusange tuzateguye match twakoze ibishoboka byose ariko ni byanze yari umunsi wacu ubwo no gutegura ibyo butaha kefe match ebyiri mutsindwa twavuga ko niki bugesera yabarushije mu kibuga kuko bagendaga bakina wabonaga bari forohe nacyo turushije ko navuga ko batemwiza muri mwe kandi ngo gutera mwizamu niko sarya baye umunyezamu y'abadutsinze ariko navuga ko twari determinate twakoze ibishoboka byose ndimbye mu munsi wacu navuga ko amerwe mwe babonye kuko sarya umunyezamu babashije gutsinda igitego navuga ko we dutsinda nka equipe tugatsinda tugatsinda nka equipe bavuga ku bwanje ubwo ni gutega umwaka utaha no gutegura umwaka utaha yego Kevin ariko numwaka wagenze ute hari abadatinya kuvuga ko numwaka ubaye mubi kuri Rayon Sports we nk'umukinnyi kapiteni nicyo bivuga yamva ko rubwa ndubwo n'ibyo koko no mwaka utagenze neza mwaka ubaye mubi kuri Rayon Sports uko tubuze ibikombe byombi kandi intego yari igikombe kimwe mu bikombe bibiri ibyo byose turabivuze yavuga ko abanabwira abakunzi ba Rayon Sports bihangane bakunda shyigikira ekipe mu bihe turimo avuga ko no gutegura umwaka utaha hamwe n'Imana bashobora niba tubasha kurekreta neza twagura neza bizagenda neza ariko Kevin nkawe wenda dispose bakubwiye ngo urayigumamo cyangwa se bakakugisha inama nk'umuntu wo ku ruhande kugira ngo iyi sezo mbi Rayon Sports igize itazongera wabagira iyihe na nk'ubuyobozi ya burya buri football se bagushora urashobora kugira ngo nguke navuga ko mwaka utaha muri recrutement azagerageze barebe abazijya recrutement bashinzwe recrutement cyangwa bazi by'umupira kugira ngo tubashe kurokreta neza kugira ngo ibyabaye uno mwaka tuzongere mwaka utaha ngo ku bwanjye ababije babirimo babonye isomo ariko tubonye isomo ubu ni umwaka utanyizera ko bizagenda neza wemeranye ko flop zari nyinshi muri mwaka kubakinnyi ahanini baje muri retour n'abandi benshi bagiye bibeshywaho ya iyo equipe itakaje bakinnyi mu hagati muri sezo biragorana kuko benshi bari kuri bench baturutse kuri bench bazo gakina ari igihe bikugendekera neza ari igihe byanga so baturutse kuri bench baje baragiye bagerageza batanga ibyo refi bafite byose ariko nyuma birangiye byanze ariko mvuga ko abasigiye bakoze ibishoboka byose kugira ngo ikipe ibone umusaruro imbaraga zabo ni hano zigarukiye ya umutoza akiza twaramvikanaga nyuma ahindura ibintu turamuganiriza nabwo arabihindura so twaramuganiriza arabihindura ariko mu kubihindura nyine byaduhiriye nkuko mwabibonye twatakaje match zimwe na zimwe mu gikombe cy'amahoro turatakaza abantu bavuga ko ubwanjye na gara makosa y'umutoza navuga ko effective yacu itari ihagije kugira ngo tugere kuri finale y'igikombe cy'amahoro ya ibyo ni yajya amaboko y'ubuyobozi ubu ntacyo nabivugaho abafana agira icyo babwira barababaye abafana ba Rayon Sports bihangane turabatengushye ariko bihangane natwe turababaye ni akazi iyo uri mu kazi ntibigende neza uragerageza ugakosora so ubu ntacyo gukosora gihari ubu ni ukureba umwaka utaha kandi ntacyo nababwiye ni uko bakomeza gusapotinga ikipe ya Rayon Sports ikipe bakunda umukunzi wa Rayon Sports agomba gusapotinga ikipe mu bihe bibi no mu bihe byiza so turi mu bihe bibi bakomeza gusapotinga bakomere umwaka utaha uzaba mwiza hari ibivugwa ko Muhajiri na Safe bari mu miryango yinjira mu ikipe ya Rayon Sports wabyakira utukinnyi nawe bakinnyi ntabwo nsanzwe dukinana muri nationale ni abakinnyi beza n'abakinnyi bafata bafasha Rayon Sports so ngo ngo nabivuze abashinzwe recruitment manyo recruitment neza umwaka utaha uzaba umwaka mwiza kuri Rayon Sports kuko birababaje kubona Rayon Sports imaze navuga imyaka itatu cyangwa ine adatwara igikombe so ni ibintu bibabaje so nahacyo gukora n'abayobozi bagakora cyane kugira ngo ibi bintu bihinduke ibintu bya sport equipe Rayon Sports equipe y'ibikombe so barokrite neza bavuga n'abakinnyi beza kandi hamwe na hamwe ya score Rayon Sports niba bashaka kwikira bakaganira bazabona abakinnyi beza murakoze cyane murakoze cyane